mwongeye kwirirwa abakunzi ba The Mind TV show aho muri hose, haba mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa hanze y'imbibi y'igihugu cyacu, haba muri Tanzania, Uganda, Burundi. Dukomeje kubararikira gukurikirana ibiganiro by'urubyiruko bica kuri YouTube channel ya The Mind TV show. Uyu munsi naje ndi kumwe n'abatumirwa benshi, harimo abo musanzwe muzi kuri The Mind TV, hari nabo uno munsi twatumiye ari nk'abashyashya, ariko byose ndakeka biza kuba byiza uyu munsi. Murabizi ko insanganyamatsiko yacu n'abakunzi ba The Mind TV show ni nyuma yo kwiga ese turi bande by'umwihariko nk'urubyiruko. Uyu munsi topic yacu iregira iti ese imbaraga cyangwa uruhare tugomba kugira mu mpano z'urubyiruko mubona ari zihe? Turaza kubiganiraho, namwe mudukurikiye muze kugenda muduhereza muri comment, muduhereze ibitekerezo byanyu, tugiye kubiganiraho n'itsinda rigari bya The Mind TV show. Uyu munsi twatumiye kugira ngo tubashe kubagezaho ikiganiro nk'icyo ngicyo, kugira ngo mubashe mu gusobanukirwa ese mubona ni izihe mbogamizi. Datangirira kuri Moses abibwira n'undi gutyo kugira ngo tuze gutangira twavansa dutangira ikiganiro. Moses, ni karibu kuri The Mind TV show. Nk'ibisanzwe usanzwe ubaho, wakibwira abantu badukurikiye muri aya masaha, hanyuma bagakomeza hakurikirana ikiganiro cya The Mind TV show. Nk'ibisanzwe amahoro y'Imana akomeza abane nabo, kuko uruhare mwagize mu kudushyigikira turarubona, kandi mukomeze mudushyigikire kuri The Mind TV show. Ni Moses and Myapa, genda ukoreshe ya like ndetse na subscribe. Ibitekerezo byanyu ni ingirakamaro ku byo dukora byose. N'abatumirwa nabo bagira ikintu bababwira. Ndi kubona uyu munsi wabaniye abatumirwa bacyane ku maso. Uyu munsi kubona ari fire kabisa. Abatumirwa barahari. Uyu munsi ndi kubona kandi tubahisha ibintu byinshi cyane. Uyu munsi gusa bamenye ko nyuma yo kwiga turi bande, uyu munsi tugomba kuganira ku mpano z'urubyiruko, tukareba no ku cyakorwa kugira ngo izo mpano zizamuke birenzeho kabisa. Uyu munsi numva turaza kureba uko byaba byifashe. Sibyo? Moses, watanga ijambo kesi akurikiraho yibwira abakurikiye The Mind TV show kugira ngo ikiganiro kize gukomeza kuryoha. Amazina ni Kesi, Mutoni n'ibisanzwe ngira umaze kumenyera, so bwa mbere dukoranye, katwizere ko biri buze kugenda neza. Murakoze. Deborah, nawe muri vibe nyinshi cyane wibwira abakurikiye The Mind TV show kugira ngo tubashe gutangira twavansa mu kiganiro cyacu. Deborah, welcome, karibu kuri The Mind TV show. Thank you. Amazina ni Deborah igisubizo. Mwanya nagaru bwa mbere dukoranye. Yes. Ndakeka biraza kumera ari umuriro. Umuriro fresh. Okay, dukurikije umuntu bita, ntabwo muvuga izina, araza kwivuga nk'umuntu w'umugabo. Murabona ni umusore mwiza cyane w'ibigango cyane, nawe araba atwibwira kugira ngo abantu bakurikiye The Mind TV show ejo mutazahura nawe mukamuyoberwa. Uyu munsi abibwiye nimuhurira ku muhanda mvuga ati runaka, nawe yavansa abibwiye ujya dutangira ikiganiro. Okay, nanjye amazina ni Elisa William. Elisa William, welcome Elisa. Good. So kuri The Mind TV show murabizi aba ari ibicika cyangwa bihora ari ibishya kuri twebwe. Urabona ko duhora tugaruka mu mabara meza kandi atandukanye, sibyo? Okay, ndagira ngo uyu munsi twavanse njye ugiye gutangira mbaganiriza ku kiganiro cya The Mind TV show. Uyu munsi dufite topic igira iti ese imbaraga cyangwa uruhare mu mpano hagati mu rubyiruko, yaba umukobwa cyangwa umuhungu, zitwaye zite cyangwa imbogamizi zihari cyangwa se byaciyemo mu Rwanda ndakeka bitaracamo. Uyu munsi turacyafite imbogamizi zo kuba waca kumuvuga ngo ngiye mfite impano ariko nabuze ahantu nagaragariza impano yanjye. Ariko icyo wenda ngewe nje kubabwira no kubabwira ngo kuba ufite impano ni kimwe no kuba iyo mpano ubwawe uzayishakira uko yagera hanze abantu bakayibona nk'impano koko. Ntabwo ari uko uzagenda ngo uyicaze mu ntara cyangwa ngo uyicaze mu mujyi, ntabwo ari ukomeze. Haguruka uno munsi ushakisha uvuge ngo ese ndatangira gute, ufata amakuru hirya no hino uvuge ngo kugira ngo video ijye hanze nzashaka kamera. Ese mbere yo gushaka kamera ubundi bifitemo impano nyakuri koko wagaragariza abantu bakabona yuko ari impano, icyo kintu ukavuga ngo kirahari. Niba icyo kintu gihari rero wowe ukurikiye The Mind TV show mugira inama ko utagomba gucika intege uyu munsi. Nanjye uyu munsi kuba ndi kuri kamera ntabwo uyu munsi aribwo navutse, maze imyaka myinshi ndiho ntekereza no gukora iki kintu, ariko
hari inzira namanje gucamo. Nawe rero ntabwo uyu munsi byahita bikunda, hari indi nzira nawe ugomba kumanza gucamo, ukamanza bikakugora, ariko udategereje ngo runaka uri muri generation runaka amaze gufata muri sinema, filimi nyarwanda, umupira, yes, muri sport, cyangwa tuvuge ngo basi nka industry yo mu Rwanda y'umuziki. Ubwo rero uno munsi biragusaba gukora cyane no kwihiringa kugira ngo ubashe kugera ku cyo wifuza, izina ryawe rikaba ryarindi wifuje yuko ryaba ryo. Ariko uyu munsi niwicara mu munara ukaza ukicara mu mujyi kumva ko impano yawe kuba mu bwonko no mu mutima, ntabwo bishoboka. N'umuhinzi yavuga ko azarya ikigori cyeze, arabyuka akajya gukubita isuka mu murima kugira ngo Uwiteka azamuhe umugisha, bya bigori abone kuzabirya byeze. Nawe rero uyu munsi ntabwo byakunda udahagurutse ngo ujye gushakisha. Niyo mpamvu bwa ngo uno munsi twabaze ino topic nk'iyo ngo ibaryohere, munayitekerezeho, muyibazeho cyane, mwibaze ngo ese uyu munsi ndinde wo guhaguruka ngo ngaragaze impano yanjye nyishyire hanze. So dukomeza Kamere ijambo Moses kugira ngo nawe ase nk'ubakomereza, ariko ako kantu mvuzeho mukigo mugakomeza. Moses, wabwira abakurikiye The Mind TV show iki uyu munsi tugamije ku mpano z'abantu batoya bo mu Rwanda mu rubyiruko? Usanga n'ubundi buriya no kuvuga ngo hari igihe ugira impano ariko hakazamo kwitinya muri wowe, sibyo? Yes. Ni ukuvuga ngo njye ikintu nakavugiye n'abantu bo mu rubyiruko bafite izo mpano ariko zitezagaragara kandi bifuza ko zajya ku mugaragaro. Urabona abahanzi bo muri industry nyarwanda yacu bazanye, urabona iriya nuza y'abahanzi bazamura bazamura abandi yaraje. Ariko se niba ugize ayo mahirwe ukabona rebo nk'iriya mu Rwanda ije, kiriya ni igikorwa cy'ubutwari kidakorwa na buri muntu uwo ari we wese. Gusa mbere na mbere mbanjije gushimira bariya babitekereje bakabikora, Imana ibaha umugisha cyane kuko bakoze igikorwa cy'ubutwari. Banaduhereje isomo ry'inzira ntabwo ari ibintu buri muntu wese yakora, uwabitangije ndetse n'uzabiherukira Imana izamuha umugisha. Ariko sinibaza nanjye nashidikanya ko ubu ngubu ingo nyinshi mu Rwanda zifite amateleviziyo kandi biriya biganiro byo kuzamura urubyiruko bica kuri televiziyo, sibyo? Ariko sinibaza uburyo umuntu yicara akabona ikiganiro nka kiriya afite iyo mpano akitinya. Wewe wigira isoni niba ubonye ikiganiro nka kiriya, ihutire kuba wabaza nimero ati ese ubundi bakorera hehe, nijyari, sangahe, ushaka itike uze ugaragaza iyo mpano yawe. Iyo tike mu minsi yashize nabwira urubyiruko ati mureke kwitinya mukore, mwitinyuke. Ntabwo uzabona papa wawe yakoreye miliyoni niyo kugutunga, ntabwo ari yakuguha ngo ujye gusesa hanze, kuko ufite bakuru bawe ukagira barumuna bawe bariga, wenda we wagize amahirwe urarangiza, abo barumuna bawe bariga kandi bakeneye kurya, mama wakeneye igitenge. Weho shaka ukuntu wakikuramo amafaranga. Nta kuntu wanga ko umusore w'imyaka 18 urugendo rurerure mu gihugu n'inote 10,000 ari na reto. Yes. Sibyo? Hari n'igihe wahera riga hafi y'urugo, so kwenda abasitari wenda basi wenda bari kure cyangwa acting bari kure. Ku basitari kuba iriya reboti ibonamo abahanzi wenda tuvuge ko tubonamo nka Riderman, Diplomate n'abandi, ariko n'abahanzi ubwabo bitwa ko ari urubyiruko akenshi ukunze kubona ko bazamuka bahanganye. Iyo mikubano muri gakondo muyireke, kuko umunyarwanda akwiye kuba ari umuntu ufite ubumuntu, mukazamurana. Wenda nahera mwe nko kuri Zero Trap ujye mubona batangiye bakiri bato, ariko ubu ngubu aho bageze bakafashanyije umuziki nyarwanda ukazamuka ugafata East Africa ndetse n'Iburayi ukahagera. Ariko kubera ko twebwe turacyafitaniye amashari, iyo fitina muyireke, ahubwo mwebwe mumenye ngo twe turi abanyarwanda bagomba kugira icyo bageza ku Rwanda, kandi akubura umunyarwanda ukwiye kugira kugeraho, kuko nuzamura mugenzi wawe nibyo byiza kurusha uko ye wazamuka, kuko ushobora kugera imbere ugacumba. Bwanyu mfata nk'urugero ku Majid the Black, ejo bundi yari kuvuga kuri Bruce Melody uburyo yamuzamuye. Ngiye nkurikije Amaji, Imana imuhumugisha, kuko Amaji ko mwumva yafashije benshi, gusa na Melody nawe amaje gufasha benshi, aba ba Juno Kizigenza n'abandi umuntu atarondora, n'abandi bakiza bazagenda aba bagabo ebana ibikorwa bakora n'iby'indashyikirwa. Naho Zero EO na Ishkevin ni bakore fitina hariya, bakore ibintu ibyo bakora byose, nta kintu umugabo yapfa n'undi ngo ntibakiyungeho, ntibishoboka.
sibyo n'icupa mana abagabo bararipfa ariko bakiyunga se magana Yamuhereje se biceri magana icupa rihenze wenda sinzi ariko icupa nzi neza ko n'ijya magana 8 iraboneka ariko abantu bakaripfa sibyo ni ukuvuga ngo n'aba basisiteri bacu bagira ikintu babivugaho gusa icyo nari mvuze n'icyo ngicyo tuzamura fitina mu rubyiruko muyikureho tuzamurane kuko nta kuntu umuntu azaza kugutera inkunga yumva uririmba indirimbo zituka ngo ikiya cy'umufana wa ngo hagarika ngo sinzi ukuntu bavuga biba binaneye sibyo ntabwo uzabona umuntu w'umupadiri cyangwa umuganga wiyubashye azatera inkunga umuntu uvuga ngo iki ni ikivi na niba gusa nimba ari nabyo twebwe turimo kuvuga ngo ireme buriya reba nka diplomate hari indirimbo yasohoye ivuga ngo ikirere cya Afurika cyangizwa n'inganda z'ibihugu bya rutura kuko koko Afurika iramutse iregeye indushyo nk'uko diplomate yabivuze abanyamerika ntibayibona abarusiya ntibayibona kuko ingaruka z'ibyabo nizo zitugiraho ingaruka twebwe ubwacu ko ugasanga ni natwe tubirenganiyemo kuko ntituzi iyo peteroli iki akamaro kayo tubona ducana yego ni byiza ariko tugacana ibitwangiza rero twe tureke kugira fitina nimbi ishikeveni nazio ntibiyunge bafite fitina nabuze bafite cyane ariko uzi umuntu ujya muri muzika akandika agafata ikaramu ye ikaramu iragumva urupapuro rukaguka agafata time akandika ngo umuti ndirimbo wayumvisha ntago nyine ntayuzi niyo mpamvu ko nawe waguze yandirimbo gusa wenda ngo ifite abiri ku mandi baba na babayika bagabanye bagabanye ikibaba mureke ko babayika niyo setire ariko setire mani ngo nta murasta wangana kandi nta n'umurasta watukanye ibyo ngibyo ntabwo ari setire bro sibyo uzi ko wajya ngo muvuye kuragira inka yego kabisa sinkubeshye wibirakariramo umuraperi wa mbere wabayeho twavuga mu Rwanda iceye mumbwire umuntu yagiranye nawe fitina nibiyunge se yagiranye fitina na Pifura ni yagiye bagiye kwiyunga mwakigiye ku basaza mwasanze muri muzika kuba leta manata tukana na diplomate nuko baba barabuze icyo bapfa kenshi usanga no kuba aba bahanze b'abasaza bageze angana kuba barakuriye muri rebe imwe bakazamurana numva indirimbo za kera zahuriragamo abahanze ubutuzi nk'abasitari bagira muri 7 uzambwira indirimbo y'ubu ngubu wahuriramo n'abahanze barenze 3 b'abasitari yabaye kubera iki ishyari ryarazamutse mu Rwanda mukure ishyari mu rubyiruko sibyo no mu magukura ishyari nibwo noneho urubyiruko ruzamenya ngo ibi bintu bimeze gutya sibyo kuko urebye umuntu w'imyaka 25 akora ibintu birenze ibitekerezo by'umuntu babikora mu myaka 40 siko yakora bimeze gutya yari wapi kabisa na kesi yagira icyo abivugaho ni kubona umuntu wanyeganyeze ashobora kuba afite ikintu yabivugaho wenda akavuguruza cyangwa akagira icyo yongeraho ku byo mvuze simbizi gusa njye icyo nakubabwira mugabanye fitina turi urubyiruko rukwiye kubaka igihugu cyacu byawe apana kugitezamo amacakubiri n'umwijyane kabisa nyine ikintu nakongeraho kuri ibyo mwavuze byose nyine birumvikana ariko ibyo nyine mwavuze ngo ku bijyanye nyine ngo no gufasha impano ziri hanze cyangwa se n'urubyiruko impano zifite hano hanze hanyuma noneho ikintu nyine kirimo kunsitikira cyane ubwe n'ukuntu murimo kuvuga ku bantu bazigezeho cyangwa se banabonye sapoti bakaba bageze aho bagira noneho rero ahubwo ikintu ndimo kumva mwagira urubyiruko inama cyangwa se nanjye nagira hanyuma nyine bikamutera imbaraga zo kuba yafasha n'abandi ariko noneho niba umuntu agufashije hanyuma akabona ibintu urimo ntabwo bihuye n'umurongo yashakaga ko akabaye urimo bimuca intege nyine zo kuba yavuga ati se ndafasha bariya bose nabone ndabona umuntu abafasha bakajya mu nzira nyine zitari sawa hanyuma nyine abana hasi bafite impano ubu twagiye duca mu mashuri rero abana nyine usanga bafite impano za danje zirenze ariko nyine bikagenda zigwingirira kubera nyine uburyo bwa sapoti ikintu nasaba nyine nsabira urubyiruko rufite impano ariko rwabuze sapoti ni ugusabira nyine nk'abantu wenda bafite nk'ubushobozi bakaba bazajya nyine bagenda bajya nko mu ntara no mu nkengero zayo haba hariho nyine impano nyinshi zagwingiriye hari n'ibindi bajya bakunda gutegura bya Iwacu Muzika Festival bajye babyitabira cyane kugira ngo
babashe kugaragaza impano zabo zikiri hasi ahabasha gushoboka hose bibinuza batagomberemo kugera kuri stage Kigali naho iwacu muzika festival zibera mu ntara tuzitabira ntabwo bibujijwe mu rubyiruko ukagaragaza impano yawe ikiri hasi aho hantu ngiye ntabwo tutumvikana neza ukuntu bivuze ntabwo tutumvikana neza ntabwo turi kuvuga ko bagafashe ntabwo umuziki dukora hano mu Rwanda ari ubu ntabwo ari uw'abanyarwanda ariko tuba twaragumishije himara sibyo ubu muziki w'u Rwanda aho ugeze umuntu akora umuziki kugira ngo agire message asigira abumva uwo muziki sibyo ubumbisha umuziki wa ZOO sinzi n'amazina ye umwana w'imyaka 3 niyumva indirimbo wasohoye Kevin cyangwa mwebwe mwirirwa mutukana asakora ameze y'inyigisho uzumva indirimbo za Jay Polly ukunyuze afite inyota umuha amazi Imana yonyine niyibizi sibyo aho hantu harimo gutuba n'umwana w'imyaka 3 yakura kumva ko afite inyota yo kumva iyo ndirimbo sibyo yego nyine ariko buriya nyine afite inyota yo kumva iyo ndirimbo sibyo indirimbo yikora hari message saka gutanga cyangwa se niwe yenda kuyita ahubwo yenda ahantu bipfira aba yumva ko umuntu agiye guhereza message natwe tutareba nyine tukabyumva tukayifata nk'ikibazo ariko aba yikoze hari umuntu ayikoreye niyo mpamvu nyine ntabwo bakayikoreye mu ruhame bagashakanye nk'abantu b'abagabo bakiyunga niba ufashe ikintu buriya uba yumvishije iriya ndirimbo yase yumva ikiri mu mitwe y'abanyarwanda ubwo nyine bisubireho ariko nyine buriya bayikoze hari umuntu ayikoreye hari uwaba yayikoreye ariko bagashakanye bakiyunga so nyine ibyo ntibizajya biba hagati y'uko byagenze gutyo tugikomeza kuri The Mind TV show abadukurikiye mudakomeje kurambira gato mukomeze mwumve ikiganiro uko gihagaze twaha ijambo umukobwa uri imbere yacu mwiza cyane witwa Deboha sibyo tubakana nabwo umukobwa mwiza Deboha nawe agira ikintu abasha kutugezaho nk'abakunzi ba The Mind TV show kugira ngo bashe kuma ngo ese uruhare nk'ijambo Debora yatugejejeho ni irihe ryamfashije Debora ikaze muri The Mind azabana nyampinga w'u Rwanda uko mubona kabisa The Mind TV byo izabazana n'abanyampinga n'umumuri Debora karibu nanjye ntabwo ndi bujye kure ibyo muri kuvuga hari ibintu murimo muravuga rero bisa nkaho murimo murapfa n'ubuzi nk'abo bantu ngo bayishe Kevin ngo nabanga abo sinzi yishe Kevin nabwo mwumvise urumva abo ngabo akenshi baba baranagafashe baba bafite ibyo bapfa ese ubundi waba ntacyo ufite upfa n'umuntu kandi twebwe twishakira b'abana bari hasi numva aba bana erega nabo nibazamuka bazagira ibyo bapfa n'abari hejuru ariko tube twabavanye hahandi tubahe n'ibitekerezo bakura ahandi bagere hejuru nabo baba batukana abo birirwa batukanira mu ndirimbo ntabwo waba utaragafashe ngo ujye gufata indirimbo itukana n'umuntu nde wayumva se uhera hasi ngo ukore noneho nuzamuka si uzabura ibyo upfa nabo muhuriye aho hejuru ahubwo wowe uri hasi hera hasi nyine uyu munsi nawe turi kubwira hari ahantu tutarahuza aho hantu hawe hihorere umwana uri hasi umwana uri hasi uri kumuhihe utuba umwana uri hasi ngo nazamuka ahubwo azazamuka haranga ko nta muntu Moses wega iyi si niko iteye mbese wabura icyo upfa n'umuntu kuvuga ngo uyu munsi cyo twashatse kuvuga twirengagije impano ziri hejuru kuko bari hasi tukibafata nk'abantu b'Imana bo byatangiye kuba n'akazi kugeza naho babitukanira mu turi gushaka wa mwana ufite inimba nge mfite impano mu mutima wanjye ariko nabuze wenyine abo nibo nshaka utu bariya banuza bagafashe bari gutukana it's okay abo mu batukana nuko bamujije kugafata sibyo nshaka b'abana batoya abari bo twigize imbere tubahereza ibitekerezo byabasha kubazamura kugira ngo babashe kugera hejuru Debora dukomereze reka nkomeze nibwirire abana bari hasi bakeneye kuzamuka nk'uko mutoni kesi yabivuzeho nta kintu twakwereka mutoni kesi nk'uko yabivuzeho ubundi disipurine niyo ya mbere ntabwo wajya muri ibi bintu nta disipurine ufite ngo uzagire aho ugera weho ufite disipurine kandi usibye ko hari n'uburyo bwinshi abantu bagaragazamo impano zabo hari za Art Rwanda kandi bajya mu ntara zitandukanye tinyuka urashoboye
wewe genda nimba hari amarushanwa nk'ayo ngayo witabire ugaragaza impano yawe bizacamo wica icyo namubwira abana Okay, abana Deborah arababwiye ko se abana tuvuga abana n'abantu bakuru kuko kubaho gusa twavuze twashatse uvuga mu kigero kiri hasi kuba twakwisa uyu munsi umwana ntabwo twakwisa umwana ahubwo n'iki ni umwana mw'ibyo ngibyo weho wumva ugomba gutangira nimba utarabasha no gushyira igihangano cyawe hanze turacyakwita iki umwana mu muziki cyangwa muri sinema hariho n'imbuga nkoranyambaga ntabwo mwibuka mureba za TikTok hariho abana benshi ufite impano yo kubyina ugafata akavideo ukabyina ukaririmba abanyarwanda babikunda itangazamakuru bagasharinga bakariginga ukagera kure hari n'igihe Deborah bitagombera nko YouTube channel hari ikintu yadufashije kuba weho wakonta ku itangazamakuru utarigeze unaryiga gusa byaba byiza umanje ugaca nko ku ishuri kugira ngo ryatangazamakuru rye rizagira ahantu rikuvana rikugeza ariko n'uyu munsi kuba utaragize umahirwe uvuga ngo nce ku ishuri itangazamakuru ryanjye ryano ringeza bitavuze ko utagerageza amahirwe aracyahari uyu munsi wakora YouTube channel nikibereyeho ngo ufate impano yawe uyishyire ku rubuga bayibone ejo wavamo umunyamakuru niyo waba utarize ukaba umunyamakuru ubasha kuvugira rubanda ruri hanze so tugikomeza mu kiganiro cyacu ku bakunzi ba The Mind TV show dukomereje ku musore mwiza cyane kuri kamera muri kureba ndakeka yabibwiye amazina ariko abatafasha amazina ye neza turakomeza hanyuma yivugemo gake yawe komeze nawe agira icyo abagezaho nk'umuntu waje kuri televiziyo yes nice karibu na The Mind TV show kaze mwese ndabarekera kugira ngo iyi The Mind TV show igere kure kandi tubifashijemo namwe rero ko batari kwibuka Elisa William ni Timi njyewe William Elisa rero ntabwo naje kuri ibyo mwavuze n'ibyo mwavuze murabona uburyo tugendeye ku byiciro biri hasi cyane akenshi natwe ubwacu turitinya babwiza ukuri kabisa kuko usanga niba mfite igihangano cyanjye n'imicaro ngareba barabaye Kevin bagize iyo bagera bafite basigaye birirwa batuba amafaranga ko bashaka navuga nzagera hariya bigenze ute ngagira ubwoba nabona angana kuriya ngagira isoni zo kugaragaza ibikurimo ibintu ikintu cya mbere tugomba kuzirikana ubwacu just twumve ko buri kantu kose ukoze arega nabo nababivukanye nabo bakoze bisanga mwiyo nibyo duhura nabyo nibyo biduha location nibyo tugomba gukora kandi n'ubuzima tunyuramo nabyo byaba icapiro wa kane sibyo rero mureke natwe tuzamuke kuko amahirwe njye mbabwira ngo insanganyamatsiko yacu nk'urubyiruko ni nyuma yo kwiga ese turi bande bitavuze ngo ni nyuma yo kwiga muri za secondaire na kaminuza ubu buzima ducamo hanze isomo rya mbere rikomeye isomo ry'umuntu ritangira umuntu avutse rikarangira apfuye rero bavandimwe mureke tujye natwe dutere intambwe tujye mbere sibyo ariko nanone ikibazo cyacu ni uko tugera iyo turagera wa muntu twasize inyuma twamwibagira nicyo kibazo kibaho sibyo niba impano yanjye ngize amahirwe ngagera mu ntara impano yanjye nayigaragaza ngo irakunzwe nibuke gusubira inyuma nibuke ko hari undi nasize inyuma akenshi tugera twibagirwa ko twasize inyuma nike dufashanye ariko byose tunabishozwa no gusenga byose biva mu gusenga kandi so ku bantu mukurikiye The Mind TV show ni ukuvuga ngo muri kumva ko buri muntu wese buri mutumirwa uyu munsi nabo tubasha kubana kuri team ya The Mind TV show mwumvishe ko buri wese afite imigabo n'imigambi cyangwa impanuro yabwira abantu bakitinya mu mpano zabo ntabwo impano twavuze ari umupira ntabwo ari amakuru gusa hari n'impano zo kubyina hari n'impano nyinshi cyane kuririmba gukina umupira ibyo bintu rero yes comedian mu Rwanda ziri gutera imbere mureke twitinyuke subiza ijambo buri mutumirwa wese urahangaha wabashije kugera kuri The Mind TV show asezera n'amagambo menshi
abwira abari bamukurikiye ati ejo tuzasubira n'utaha byari byiza kugira ngo n'utakibuka ko yari Deborah cyangwa yari Kesi asoze. So Deborah usezera abantu bari kuri The Mind TV show. Yes. Yego ni Deborah. Ubwo aha numuriyo ni Deborah. Okay. Uyu yari Deborah, dukomeze kwa Elisa William. Watinze Elisa William. Oh. Wivuze se? Umuvuze wo ntawe ivuga. Oya nivuge nk'umuntu. Ijyanjye nitwa Elisa William. Ja. Elisa William kuri The Mind TV show na mahwa ahari nejo bundi urahari nk'umutumirwa kandi nzamubona byumushaka so byose. Kesi mu ishusho nziza cyane dusoza ndabona aka makeup kakiri gusa sibyo uyu munsi wabatwikaga nabige nimba ari njye nshuti yasokoje nk'abakuru ariko nanjye umunsi ngicaka Kesi n'abakunzi ba The Mind TV show ubwashize cyane Moses abakunzi ba The Mind TV show muri sanzwe ni Moses ngiye basanzwe babizi ko dukorana mu biganiro byabyo byose dutegura tukabazanira abatumirwa nababwira Imana ibarinde kandi bahe umugisha mu byo barimo byose bikomeze bikundwe kandi bitere imbere. So ukuvuga ngo dusubirana ijambo ryacu twese nk'abantu bari bateraniye kuri televiziyo wenda nakunze kuvuga abandi cyane ngewe mu bisanzwe kuri YouTube channel ya The Mind TV show ni mu Japan. Ukuvuga ngo tuzajya tukomeza tubahereza ibintu byiza cyane kandi by'ingirakamaro kandi tubabwira ngo comment, subscribe na share nyinshi cyane. Inkunga yanyu dukeneye nizo comment ngo tuzibone mwebwe mutubwire ko muturi inyuma mudukurikiye hanyuma dukomeze tubahereze ibihangano byiza cyane. So murabona ko twari dukeye tsinda rigari rya The Mind TV show Moses, Elisa William, Deborah, Umutoni Kesi ndetse na Muyapani. Ikiganiro cya The Mind TV show nakagaruka. Ciao.